kosoye pasi nziza cyane birakomeye mu izamu igitego cya mbere cya Rayon Sports ku munota wa 9 urangare bw'abakinnyi kuri defense pasi yari iturutse kwa Sefu Niyonzima ku munota wa 9 umukinnyi Bimenyimana Caleb Bonfils akaba ari wahagurukije abafana be. Igitego cya mbere cya Rayon, reba uko byagenze, reba umupira waturutse kwa Thierry hari noneho ahangaha Sefu awurwanira nande na Hakim barawumutanga, umusore agenda akurikira umupira mu gihe uriya musore ni Eritier yasubaye hari. Gura ifatabuguzi rikunogeye aho uri hose mu gihugu ukoresheje MTN Mobile Money, Tigo Cash, Airtel Money cyangwa ugana abaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.